Tugatera tumeze nk'amadubu. Afande we, ibyo byarabaye, icyabaye ni uko utaruhari. Igicamunsi cyiza kuri mwese bakunzi bacu, turabasuje mwese aho muherereye ku migabane itandukanye y'isi. Nk'uko bisanzwe, tugiye kuba tuganira ku makuru avugwa mu karere k'iwacu, imisozi miremire Imurenge. Ndi kumwe n'umunyamakuru mugenzi wanje Tuzarutsinda. Reka akomeze n'ubundi atugezaho amakuru uko akarere kavuze kuri uyu munsi wa none, ndetse kugeza n'amasaha uko akarere kifashe. Bwana munyamakuru, umwanya ni wawe. Yego, murakoze cyane. Reka tube twahagaze abakunzi bacu ko umutekano wifashe, ko akarere bimeze nyuma y'ibitero bikomeje kugenda bigabwa na leta ya Kinshasa, bakomeza kugenda bibasira imihana ituwe n'abaturage. Rero uko byifashe kuri uyu munsi wa none ku cyumweru, muri ijoro ryakeye rishira ku itariki 23 z'ukwezi kwa gatatu umwaka w'2026, hongeye kugabwa ibitero biremereye muri iri joro ryakeye, bigabwa n'ubundi na regime leta ya Kinshasa, muri wa mugambi wo gukomeza kwica abaturage b'inzirakarengane, muri wa mugambi wo gukomeza gusenya abaturage no kubakura mu byabo. Amakuru yizewe aturuka mu misozi miremire y'Umurenge muri Kivu y'Amajepfo yemeza yuko muri iri joro ryari rikeye hongeye kugabwa ibitero biremereye bigabwa n'ubundi na regime leta ya Kinshasa, ubwo byaje kwibasira imihana ituwe n'abaturage aho bavuze Karingi, Gakenke ndetse na rwagati mu Minembwe. Aho hose haje kugabwa ibitero bya drone bitagira abapilote, nibyo byaje kwibasira iyi mihana y'abaturage. Mu by'ukuri ihuriro Alliance Fleuve Congo AFC/M23 rikomeza kugenda rikangurira abanyekongo bose kuba abahamya y'ibiri gukorwa n'ubundi n'ubutegetsi bwa Kinshasa. Hari abagenda bavuga yuko leta ya Kinshasa itari gukora ubwicanyi, cyane cyane abantu bahereye muri diaspora. Rero bakangurira abanyekongo bose kugenda baba abahamya, bereka amahanga n'imiryango mpuzamahanga ibiri gukorerwa abaturage b'abanyekongo. Rero nubwo imiryango mpuzamahanga ikomeza kugenda iceceka, itita ku bibazo bikomeje kugenda bibera mu burasirazuba bwa Kongo, ariko ihuriro M23 rigenda rikangurira abanyekongo kugenda baba abahamya, berekana ibikorwa bibi biri gukorwa n'ubundi n'ubutegetsi bwa leta ya Kinshasa. Rero n'amakuru yabyukiye Imurenge ni uko muri ijoro ryarekeye hongeye kugabwa ibitero biremereye bya drone bikorwa n'ubundi na leta ya Kinshasa na Gitega. Bakomeje umugambi wo gukomeza kugaba ibitero biremereye. Rero nubwo imiryango mpuzamahanga icecetse, ariko n'ubundi abayobozi b'ihuriro AFC/M23 rirwanya ubutegetsi bwa leta ya Kinshasa bakomeza kugenda babigaragariza amahanga, bereka yuko regime ya leta ya Kinshasa ari regime yagutse kugira ngo ikorere abanyekongo jenoside, yagutse kugira ngo irimbure abanyekongo, abifashijwemo n'ubundi n'ubutegetsi bwa Ndayishimiye n'ubutegetsi bwa Evariste, perezida w'u Burundi. Rero ibikorwa bibi, ibikorwa by'urugomo birakomeje mu burasirazuba bwa Kongo, ndetse n'amahanga nayo ntakomeza kugenda atabara abaturage nk'uko bikwiriye, ahubwo akomeza kugenda abireberera. Nuko byifashe, nuko muri ijoro ryakeye nuko hagabwe ibitero biremereye. Ibyo byose bikomeje kugenda bigira ingaruka ku baturage nyinshi zitandukanye. Hari abarimo kwicwa na tension kubw'impamvu y'ibisasu biterwa mu mihana hagati, abaturage bakagwara tension bagapfa batagwaye kubera iri hahamuka ry'ibisasu biremereye bikomeje kugenda bitumwa n'ubundi n'iyi regime yagutse kugira ngo irimbure abanyekongo, irimbure abatutsi baherereye mu burasirazuba bwa Kongo. Rero aya makuru abyukiye Imurenge nuko hongeye kugabwa ibitero biremereye. Kugeza kuri ubu ngubu nuko hari hagituje, nta bindi bitero birongera kugabwa byo ku butaka, n'ibitero bya drone byo ntibihema kugenda bizunguruka mu mihana umunsi ku wundi. Ntabwo bwira ibitero bya drone bitagaragaye mu Minembwe, bitagaragaye hejuru y'abaturage. Rero icyo twavuga gusa ni uko kugeza kuri ubu ngubu nta ngabo za infanterie ziradivasinga, nta ngabo za infanterie ziratera ngo zibe zagaba ibitero mu gitondo cy'uyu munsi ku cyumweru, usibye ibitero bya drone bikomeje kugenda birasa mu baturage. Naho ingabo zo ku butaka zaratsinzwe, niyo mpamvu badahwema kugenda bakoresha ibitero byo mu kirere, nk'uko bazi neza yuko infanterie ntacyo izabagezaho, bazi neza yuko bakomeje kugenda bakubitirwa muri iriya misozi. Niyo mpamvu bahisemo kugenda bakoresha ibitero byo mu kirere, n'ibitero byo ku butaka bazi neza yuko batazabitsinda. Abasesenguzi mu bijyanye na politike bakurikirana bya hafi amakuru mu burasirazuba bwa Kongo bagaragaza yuko ibi bikoresho bigezweho bya gisirikare bikomeje kugenda bikoreshwa mu mihana ituwe n'abaturage, iyi guverinoma ya Kinshasa cyangwa se na bose bafatikanyije n'abafatanyabikorwa babo, nibaramuka batabihagaritse, mu by'ukuri uko bikomeje kugenda bigira ingaruka ku baturage, kandi ko bikomeje kugenda biteza abaturage ubwoba no kugenda bibakura mu byabo. Rero regime ya leta ya Kinshasa ntidahagarika inkota yashize ku baturage, yashizeho kugira ngo ikomeze yice abaturage, ubuzima bw'abaturage bushobora gukomeza kugenda busubira inyuma, bushobora gukomeza kugenda buja mu kaga, nk'uko barajijwe inshinga n'umutekano muke ukomeje kugenda ugaragara mu burasirazuba bwa Kongo, ubwo uyu perezida Tshisekedi Tshilombo ndetse n'abafatikanije bahagurutse kugira ngo bakomeze batere ibisasu bya kirimbuzi mu mihana y'abaturage. Rero bagaragaza yuko ubuzima bw'abaturage bushobora gukomeza kugenda buja mu kaga mu gihe iyi regime idahagaritse ibisasu biremereye byo gukomeza kugenda bihungabanya abaturage ndetse no kubakura mu byabo. Rero uko niko byifashe mu karere gakomeje kugenda kagaragaramo umutekano muke, haba i Murenge no mu bindi bice byinshi bitandukanye, kuko ubutegetsi bwa Kinshasa butarimo kugenda bushotora ku bindero bya M23. Kandi mu gihe bashote kuhinduza M23 ifite ubushobozi bwo kugenda igwanira abaturage mu bice bagenzura. Yaravuze ngo ntabwo izifata amaboko ngo leta ya Kinshasa ize igabe ibitero bareke kubasubiza, nubwo hari agahenge, nubwo amahanga abasabira kuja i Qatar mu biganiro. Leta ya Kinshasa ntishigikiye ibyo biganiro, leta ya Kinshasa ntikeneye kujayo, ahubwo ico yashize imbere ni ugukomeza kugura intwaro zigezweho, intwaro za kirimbuzi bakomeza kugenda bakoresha mu rugamba bakomeje kugenda bahanganamo n'iri huriro AFC M23. Ngayo nguko ni amakuru twari twabateguriye, nuko ubutegetsi bwa Kinshasa bukomeje inkota yo kurimbura Abanyamulenge no kubakura muri gakondo yabo, ariko tuzahaguma, tuzahaba, gushaka no kudashaka ntabwo tuzava muri gakondo yacu, nubwo batuzengereje bakomeje kugenda bazunguruka Minembwe, ariko bazahora bayirangisha amaso ko ntibazayigera. Mwakoze kubana natwe, muri kumwe n'umunyamakuru Pacifique Kamunege, ugenda bategurira amakuru 5 kuri 5, mukora subscribe na share kugira ngo tukaza mu kigo amakuru tubategurira umunsi kundi.